Mwaikaze na none kuri Bansed Life TV. Uyino wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho iganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothe Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Turacyakomeje mu cyigisho cya pervers narcissique. Abantu rwose bagiye bambwira bati ubivugeho. Uyu munsi sindimo kubaha amareferansi cyangwa aho nabikuye kubera yuko nabyigishijeho mu myaka itambutse. Umuntu rero washaka kumenya amareferansi aho nari narabikuye nimo kubaha incamake y'ibyo nari narigishije, ariko ibyo nigishaga mu cyigisho ari birebire cyane nimo nabikataguye kugira ngo umuntu ari we wese utarabyumvishije cyangwa se wabyumvishije ntabirangize kuko byari byinshi abashe kubyumva. Tugiye kwera hamwe noneho rero uburyo butanu wabana na pervers narcissique. Yaba ari umugore cyangwa se umugabo, pervers narcissique cyangwa se perverse narcissique, ni ibuhe buryo butanu, ibintu bitanu wajya ukora bigatuma mubana neza rwose aho kugira ngo gukontrola akaba ari wowe umukontrola. Ikintu cya mbere, ibintu byose by'amarangamutima bishyire hasi. Ibikuriza, ibigushimisha ubishyire hasi, ntubimwereke kuko akeneye kubimenya akazajya abikoresha akubabaza. Iyo azi ibikuriza arakoresha ibyo bintu bikuriza kugira ngo urire cyane. Iyo azi ibyo wanga arabikora kugira ngo urire. None yamenye ibigushimisha akabikwima akabikubuza kugira ngo urire. Niyo mpamvu rero kuri we ikintu kimuryohera no kukubona ubabaye cyane. Akoresha ibintu byose akubabaza akuriza kugira ngo akumanipire ajya ujye ukora ibyo ashaka, nabwo atuma ukora ibyo wowe ushaka. Ukore igihe cyose ibyo ashaka. Rero ni umwima, ntumwereke ibyo ukunda n'ibyo wanga. Ibikuriza n'ibigusetsa, ibigushimisha n'ikubabaza ukabimuhisha, uwo muntu uramukontrola we. Ikintu cya kabiri, funga umunwa, iga gufunga umurwa, ureka kuvuga ikintu icyo cyose kikwerekeyeho. Ubuzima wanyuzemo bwa kera bwagushimishije cyangwa se bwakunejeje, uramenye utavuga ibijyanye n'umuryango wawe, ibyo mwaciyemo bigoye, ubukene mwagize, niba mwarararaga ubusa, ibyo ntabwo akeneye kubyumva kubera yuko kubyumva azabigukubitisha mu minsi iri imbere. Rero akunda gukora ikintu cyose cyatuma urira ubabara. Rero iyo wamubwiye ngo mwaraburaraga ahora bikwishyuza akagikunda kugira gute kubisubiramo akabigucyurira. Rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Gatatu, ibintu byose ukunda arabyangiza. Inshuti zawe zose arazisiribanga, iyo zaje kubasura arazisebya, akazikorera ibyamfura mbi kugira ngo usebe ubabare, ubundi akazirukana ureba. Rero wimubwira abantu ukunda, abantu bari iruhande rwawe bamubwira, wimubwira ibikunezeza ku bantu no ku bintu, kuko azabikora kugira ngo asabote ibikunezeza, azabishigisha kugira ngo rwose abivuyange. Mbese muri make pervers cyangwa pervers narcissique ni baruvuyanga, bavuyanga ibintu byose biguri mu buzima bwawe kuryohera kugira ngo bitume ugira gute, bitume uhora mu maganya, uhora urira, ube wasinze amarira n'amaganya. Rero uramenye kuko bangiza ibintu byose ukunda, ntabwo bakeneye kumenya abantu ukunda n'ibintu byose ukunda ngo batabivuyanga, ntabwo bakeneye kumenya programu zawe cyangwa se ahantu ushaka kujya, yaba ujya gusura, iyo abimenye arabivuyanga. Inshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Kane, uramenye ntugakore ibintu bimwungura wenyine. Niba hari ibintu uzi bimwungura wenyine wowe nta nyungu ubifitemo, nawe iga kutamuha ibyo byishimo. Ikintu icyo ari cyo cyose ashaka ngo ugikore, ahubwo kora ibintu bizi neza ko biramunyura nawe birakunyura, bimunezeza nawe bikakunezeza. Ariko ikintu icyo ari cyo cyose uzi ko kiri umushimisha ariko wowe kitagushimisha, ndakubwira ngo ntugikore. Nawe bimwangiriza amarangamutima, abone neza yuko uko ashaka ko bamugirira nawe aba ariko agomba kugirira abandi. Ntugakore ikintu uzi neza yuko kimunezeza wenyine, ahubwo kora ibibanyura mwembi. Niba ari ibimunyura wenyine ubyihorere. Ikintu cya nyuma rero, igihe cyose akoresha gutuma wiyumvamo amakosa buri gihe kubera yuko ashaka kwigaragaza ko ari mwiza. Igihe cyose imbere yawe akwereka ko wowe uri igicucu, uri ikigoryi, uri ikibura buryo n'ibitutsi ajya kujyanishaho. Rero igihe cyose ibintu byose aba ashaka kukwereka neza yuko uri mubi, uri umunyamafuti, nta bwenge ugira, nta kintu na kimwe
wakora kizima kugira ngo bikubabaze. Rero niba uri kumwe n'umuntu umeze gutya, ndagutangariza neza ibi bintu nibubizi ntabwo azajya gukontrola, ahubwo uzajya ugira gute umucecekesha, ntabwo azongera kukubwira amagambo mabi. Nubona yakubwiye amagambo mabi ujye useka. Nuvuga ngo kubera ko ikintu cya mbere abashangurire cyangwa uvuge ibintu bitari byiza, ntukajye mu mikino ye. Nakurakaza ujye useka. Nakora ibintu bisekeje ariko ari ukugira ngo agupfobye amarangamutima, urakare. Mbese igihe cyose ukora ikinyuranyo cy'ibintu ashaka, imikino ye, ntuzigere umuha ibyishimo byo kukuriza umuha ibintu wowe ukunda ubimumwereka cyangwa se ibyo wanga. Uramenye amarangamutima yawe ntakeneye kuyamenya ngo amenye ibikuriza cyangwa se ibigushimisha, atazabigukubitisha. Uramenye ufunga umunwa, ntukavuga ibintu byakubayeho ibikwerekeho byose, ibyiza cyangwa se ibibi, akoresha uko ashoboye kose kugira ngo abiguhondagurishe. Uramenye ibyo ukunda byose arabisiribanga, wimuhe rero ibyishimo byo kumuha kumubwira ibikunezeza kuko azabisabota. Ntugakore ikintu icyo ari cyo cyose kinkungura wenyine. Nimba ubona ibintu rwose bitazabungura mwembi, uramenye utabikora. Kandi niba akoresha ukwiyumvishamo, kukumvisha yuko uri umunyamafuti, uri mubi, nta kiza cyakuvaho, kora ikintu icyo ari cyo cyose none ahubwo ajye yibona yuko nawe iyo situwasiyo ariwe uyirimo. Ntuzigere ubabazwa n'uko yavuze ko nta kintu maze, ahubwo ujye umuseka cyane, ujye nawe ushaka amagambo amwereka neza yuko niba nta kintu maze akaba yashatse umuntu udafite ikintu amaze cyangwa akunda umuntu udafite icyo amaze, ubwo we bimeze bite? Usubiremo ibyo byo yakubwiye ariko ujye ubikora mu kindi kinyuranyo kugira ngo nawe abone neza yuko ubwo buzima urimo nawe bishobora kuba byamubaho. Inshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ese iki kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze, yakire muri comments. Niba mushya kwica no kura like, subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Igice cyo kubana namwe ko nayo idohoteye w'impuhwe, nawe utaha muri video ikurikira. Bye bye.